Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Kira mahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi ni umunsi wa gatanu w'isengesho twatangiye ry'iminsi icyenda ryo gusabira roho ziri muri purgatori. Ndizera muvandimwe ko wibuka ko twemeranyijwe yuko mu gusabira roho ziri muri purgatori tuzajya tugira bimwe twigomwa mu byo twari tuzi abo dusabira byabatsindaga cyangwa se byabananizaga, tukagira igikorwa dukora cyo kwigorora n'Imana mu mwanya w'abavandimwe dusabira. Ni byiza rero ko muri iki gihe turi gusabira roho ziri muri purgatori wajya uvuga byibuze wenda ndakuramutsa Mariya icumi uvuga uti nzituye uyu munsi by'umwihariko kubera izi roho ziri muri purgatori nsabira uyu munsi. Nubishobora ujye uvuga ishapure, nubishobora cyane uvuge rozari, ariko bitagushobokeye ugire isengesho cyangwa igikorwa ushyira kugusabira uwo muntu cyangwa se abo bantu usabira. Benshi tuba twari tubazi tukamenya ibyabatsindaga, biba bikwiriye rero ko tugira icyo twigomwa mu buryo bwo kubatakambira. Uyu munsi rero tugiye gusabira abo tutari tuzi ubuyoboke bwabo. Ni benshi twagendanaga nabo ariko tutazi uburyo babayeho babanye n'Imana, abo ni bo tugiye gusabira uyu munsi. Yesu wacu tubabarira ibyaha byacu, turinde umuriro w'iteka, igarureho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarireho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Yesu wacu tubabarira ibyaha byacu, turinde umuriro w'iteka, igarureho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarireho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Yesu wacu tubabarira ibyaha byacu, turinde umuriro w'iteka, igarureho z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarireho ziri muri purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Yesu mwiza, babarira roho ziri muri purgatori, izi roho dusabira turazikweretse, izi roho zabo tutari tuzi ubuyoboke bwabo, twarasangiye, twaragendanye, twarabanye, ariko icyerekeranye n'uburyo wabanaga nabo ntabwo twigeze tugisobanukirwa kuko bagiye tukiri mu rujijo. Ubwo rero urwo rungabangabo n'urujijo badusizemo ni wowe wenyine warudukiza. Turabakweretse rero mu byiciro binyuranye barimo, turabakweretse kugira ngo babohore maze ubahire uko ridashira, baruhukire heza mu mahoro. Twumve Nyagasani Yesu. Nyagasani utwumve, akira amasengesho yacu.
abavandimwe dusabira uyu munsi muvandimwe harabo mwagiye mugenda namwiganye se mwakoranye se mwabanye mu buzima bunyuranye ariko kabutaruzi ubuyoboke bwabo yewe ubikubwira hari benshi nzi muri ubwo buryo ariko harabo natekereje ku buryo bw'umwihariko nyagasani yeza amaze kumbwira gusabira iki kiciro cy'abantu natekereje abantu twari duturanye ariko batajyaga gusenga navuga ntibagiraga ibikorwa byiza ariko ntibajyaga mu misa ngo ntabwo nzi ubuyoboke bwabo hari n'abandi njya ntekereza navuga ni koko bagiye bakiri batoya hari abo twari tuziranye bagiye mu bihe bya jenoside navuga ntibari batoya kandi mu biganiro twajyaga tugirana turi abana bangana wumvaga mbese ntabi wenda nta bintu byo gukunda Imana gutinda ku buntu bw'Imana mbese kuganira ku Mana bibarimo cyane nabo ngabo rero dusabira ntabwo tuzi ubuyoboke bwabo wenda mu gihe cya nyuma cy'umunsi wabo bagize igihe cyo kwigorora n'Imana ariko twebwe ntabwo tuzi ibyari hagati yabo n'Imana abo rero dutekereza tukumva tutazi ubuyoboke bwabo bize tutarigeze tubabona mu buryo navuga ngo bw'abakristu bagaragara mu rusengero ariko wenda bari bafite n'ibikorwa byiza niba si Imana yarabibonaga niba si Imana itarabibonaga ukaba wumva utabizi rwose ukavuga uti sinzi ukuriya muntu yabanaga n'Imana ariko njyewe uko nabibonye si ntabwo byari bisobanutse abo rero nibo turi gusabira kuko hari abagira gutya ku munota wa nyuma bakagira akanya ko kwigorora n'Imana kwa kwigorora n'Imana rero kugatuma bajya muri purgatory izo roho zabo turazisabira ni nyinshi hari abo wibuka n'abo utibuka abo bose rero uko twabahereje nyagasani Yezu liste ndende yabo ndetse ushobora no kongera gufata kandi kanya ndetse ukibuka no gukora igikorwa cyiza kugira ngo utakambire izo roho wamenye ariko ukabutare uzi ubuyoboke bwazo. Isengesho ryo gusabira abitaba Imana Yesu nyiri muweze tagira urugero wowe ugurumanamo urukundo rwa roho ziri muri purgatory turakwinginze ugirira isamba ry'umutima wawe mutagatifu n'imibabaro y'umubyeyi wawe mutagatifu utagira inenge ukirisha amaraso yawe abanyabyaha bo ku isi basamba kandi bagomba kwitaba Imana uyu munsi mutima wasambye wa Yesu babarira abageze igihe cyo gupfa amena ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amena ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amena ndakuramutsa Maria wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa
Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urage dusabira tukabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amen. Yesu babarira roho zo mu purgatori kuko zibabara cyane natwabari ku isi tujye duhora tuzisabira Yesu mukunzi mwiza babarira kubw'impuhwe zawe babarira roho zo mu purgatori ndatakombye nyumve isengesho ryo gusabira abitabye Imana. Yezu gwa neza girira ibyaha by'amaraso watutubikaniye Getsemane maze ubabarira abacu bapfuye. Yezu gwa neza girira ko ababaye bagukubita maze ubabarira abacu bapfuye. Yezu gwa neza girira ko ababaye bagutamiriza ikizingo cy'amahwa maze ubabarira abacu bapfuye. Yezu gwa neza gira ko ababaye uhetse umusaraba ujya ku musozi wa Karuvariyo maze ubabarira abacu bapfuye. Yezu gwa neza gira ko ababaye bakubamba ku musaraba maze ubabarira abacu bapfuye. Yezu gwa neza girira inyota n'ububabare byakurembeje ku musaraba maze ubabarira abacu bapfuye. Yezu gwa neza girira ko ababaye upfira ku musaraba maze ubabarira abacu bapfuye. Nyagasani ubahire ubukwe ridashira maze ubiyereka iteka baruhukire mu mahoro. Nyagasani ubahire ubukwe ridashira maze ubiyereka iteka baruhukire mu mahoro. Nyagasani ubahire ubukwe ridashira maze ubiyereka iteka baruhukire mu mahoro. Harabasabirwa n'abatagira babibuka iri sengesho ngutuye ribahore cyane abatagira babasabira. Yezu mukunzi mwiza babarira nyumve kubw'impuhwe zawe babarira roho zo mu purgatori ndatakambye unyumve.
ibisingizo bya roho muri purgatory nyagasani ubabariroho sibabarira muri purgatory nyagasani ubabarire roho zibabarira muri purgatory Kristo ubabarire roho zibabarira muri purgatory Kristo ubabarire roho zibabarira muri purgatory nyagasani ubabarire roho zibabarira muri purgatory Kristo ubabarire roho zibabarira muri purgatory Mana data nyirishuru ubabarire roho zibabarira muri purgatory Mana mwana wakijije abantu ubabarire roho zibabarira muri purgatory Mana roho mutagatifu ubabarire roho zibabarira muri purgatory Butatu butagatifu Imana imwe ubabarire roho ziri muri purgatory Maria mutagatifu uzisabire Mubyeyi w'inema z'Imana ziturukaho uzisabire Mubyeyi w'impuhwe uzisabire Wowe rembo ry'ijuru uzisabire Wowe umari intimba bayifite uzisabire Mikayire mutagatifu uzisabire Bamarayika mwese namwe bari kanjeri muzisabire Yozefu mutagatifu uzisabire Basogokuruza namwe bahanuzi batagatifu muzisabire Numwa namwe banditsi b'amavanjiri batagatifu muzisabire Abaho w'Imana batagatifu muzisabire Bemezi namwe b'episkopi batagatifu muzisabire Barimo ba Kiliziya batagatifu muzisabire Basaseridoti namwe badiyakoni batagatifu muzisabire Bamonaki namwe baherimeti batagatifu muzisabire Bakobwa b'amasugi namwe bagore batagatifu muzisabire Namwe mwese nshuti z'Imana muzisabire Zigirire impuhwe nyagasano zibabarire Zigirire impuhwe nyagasano zikize Ibihano byo muri purgatory nyagasano bizikize Ububabare bw'ibicumuro byazo nyagasano buzikize Ishavu ryazo nyagasano rizikize Ubwigunge bwazo nyagasano buzikize Purigatory zaciriwemo nyagasani uzi uyizikize Kiri urukundo rwawe rwinshi nyagasano zikize Giri ivuka ryawe ritagatifu nyagasano zikize Giri batisimu yawe nyagasano zikize Gira igisibo cyawe mu butayu nyagasani uzikize Gira kumvira kwawe kuzuye nyagasani uzikize Gira urukundo rwawe rudashira nyagasani uzikize Gira ishavu n'imibabaro yawe nyagasani uzikize Gira ibyuya byawe by'amaraso nyagasani uzikize Gira ifatwa ryawe nyagasani uzikize Gira ikubitwa ryawe nyagasani uzikize Gira ko bagutamirije ikizingo cy'amahwa nyagasani uzikize Gira ibikomere byawe bitagatifu nyagasani uzikize Gira ko wikoreye umusaraba nyagasani uzikize Gira urupfu rwawe rwakubabaje nyagasani uzikize Gira izuka ryawe mwikuzo nyagasani uzikize Gira isubira ryawe mu ijuru ritagatifu nyagasani uzikize
Kirira imibabaro y'umubyeyi wawe mutagatifu nyagasani uzikize. Kirira ubuvugizi bw'abatagatifu bose nyagasani uzikize. Twebwe abanyabyaha turagusaba utwumve. Ubabarire roho zo muri purgatory zibabaye turagusaba utwumve. Abapfuye bose bahiruko ridashira turagusaba utwumve. Wibuke by'umwihariko roho zitagira abazisabira turagusaba utwumve. Ababyeyi n'inshuti zacu ubakure mu bihano bya purgatory turagusaba utwumve. Abaseseridoti n'abakuru ba Kiliziya bapfuye ubajyane mu rumuri rw'iteka turagusaba utwumve. Abacu batugiriye neza bapfuye ubahe ibyiza bihoraho turagusaba utwumve. Abacu bapfuye uboherereza abamarayika bawe babahumurize kandi ubajyane mu rumuri rw'iteka turagusaba utwumve. Abapfuye bose bo mu muryango wacu ubakire mu muryango w'intore zawe turagusaba utwumve. Yesu mwana w'Imana mwami w'ikuzo turagusaba utwumve. Ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu ubahe iruhuko ridashira. Ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu ubahe iruhuko ridashira. Ntama w'Imana wowe ukiza ibyaha by'abantu ubahe iruhuko ridashira. Dusabe. Nyagasani turagusaba usesekaze impuhwe zawe zitagira iherezo ku bagaragu n'abaja bawe bavuye muri ubu buzima barakwemeye barakwizeye bababarira ibyaha byabo kandi ubakire mu mahoro yawe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Nyagasani ubahe iruhuko ridashira kandi urumuri rw'iteka rubamurikire nibaruhukiye mu mahoro. Amina. Nyagasani ubahe iruhuko ridashira kandi urumuri rw'iteka rubamurikire nibaruhukiye mu mahoro. Amina. Nyagasani ubahe iruhuko ridashira kandi urumuri rw'iteka rubamurikire nibaruhukiye mu mahoro. Amina. Eka mwisabire bakize umuriro botsa maze nibagere iwawe bazabane nawe mu mahoro atagira iherezo. Yezu mukunzi mwiza ndagusabye unyumve kubw'impuhwe zawe babarira roho zo mu purugatori ndatakambye unyumve. Bikira Mariya nyirimpuhwe wibuke ko nta wigeze kumva ko washubije inyuma waje aguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira umagariro ko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'umukiza ntiwirengagize ibyo nkubwira ubyumva ubyiteho. Amina. Roho z'abacu bapfuye Imana nizibabarire ziruhukire mu mahoro. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.